Nyagasani Yesu nabane namwe nawe kandi muhorane. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu aravuga ati, nimwiyimbire abigishamategeko n'abafarisayo b'indyarya, nimutange igice cya cumi cy'isogi n'ikimbwija n'ikinyabutongo, mwirengagije ingingo zikomeye z'amategeko, ubutabera, imbabazi no kutaryarya. Ngibyo ibyo mwagombaga gutunganya mutirengagije n'ibindi. Mw'abayobozi bahumye mwe muminina umubu ariko mukamira bungura ingamiya. Mwiyimbire abigishamategeko n'abafarisayo b'indyarya, mumusukure inkongoro n'imbehe inyuma gusa, naho imbere huzuye ubwambuzi n'ingeso mbi. Abafarisayo b'impumyi, banza usukure inkongoro imbere n'inyuma habonereho kuba hasukuye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Nyagasani arakomeza kuduhamagarira kurangwa n'iyobokamana nyaryo shingiye ku mutima. Abafarisayo n'abigishamategeko, nk'uko twanabizirikanye mu ivanjiri y'ejo, bari abantu basobanukiwe n'amategeko n'imigenzo idini ya Kiyahudi. Bahamagare gufasha abandi bakabera urumuri, ariko mu gusobanura amategeko ndetse n'imigirire yabo bikaba bidatunganye. Mu mategeko bakita ku bitari by'ingenzi, bakamenya kubara icya cumi ku bintu byose, kugeza ku isogi, mbwisha, nyabutongo, ariko nyamara bakirengagiza ingingo zikomeye z'amategeko. Nyagasani aratwibutsa ngo duhere ku butabera. Ubutabera hagati yacu abantu ni uguha buri wese ikimukwiye. Ubutabera bw'Imana bwo ni impuhwe kumenya guha buri wese ikimukwiye, naho k'umuremyi wacu ubwo tugomba kumuramya, kibuka ko turi biremwa tukamuyoboka. Ndamagare kandi kurangwa n'imbabazi, ko twacunguwe n'imbabazi. Imbabazi nizo zidukiza, gusaba no gutanga imbabazi biduha amahoro, biratwomora. Imbabazi kuzirikana ko turi abanyabyaha ariko bababariwe, dufasha natwe guhora twibuka ko buri wese afite intege nke. Kibuka ko uko iyo twasabye imbabazi natwe tugira amahoro, tukibuka natwe kubabarira kugira ngo n'undi nawe agire amahoro. Kakira imbabazi nk'ingabire y'Imana, kuko ku bwacu tutabishobora, Imana ariko iradushoboza. Kora twakira rya jambo rya Yesu ku musaraba avuga ngo bababarire ko batazi icyo bakora. Nubwo ukora icyaha ababizi kandi abishaka, ariko hari uko kudasobanukirwa neza n'ingaruka z'ibyo
akora n'uburemere bwabyo. Twakire rero imbabazi z'Imana uko zitugabira ku buntu, natwe tubabarire kandi turangwa no gusaba imbabazi. Nyagasana, kutwibutsa kurangwa no kutaryarya, ubwo tukabaho mu kuri. Dukurikiza ibyo, ntitutirangagije n'izindi ngingo z'amategeko. Nyagasani, rongera kutwibutsa ngo duhere mu mutima wacu twisukura, tubone noneho akuzuye umutima agasesekara inyuma. Hari ubwo twabeshya abantu uko twigaragaza, uko duseruka, ariko Nyagasani aratuzi. Tumusabe adusukure, dusukure imbere, dusukure imitima yacu, maze kuko tube abayoboke b'ukuri. Aho kwigaragaza inyuma cyangwa imvugo yacu ntihure n'ingiro. Ijambo nubwo mva ko rigenewe abayobozi mu rwego rw'iyobokamana, abasaserdoti, ariko ijambo ritureba twese abayoboke b'Imana. Kongerekana bwira by'umwihariko afite izo nshingano zo gufasha abandi, zo kuyobora abandi, duhereye ku babyeyi, ariko na buri wese iri jambo nyine riramureba. Duharanire kwisukura, kurangwa n'umutima ukeye, duhuze imvugo n'ingiro. Umuyoboke w'Imana nyakuri ntabwo agomba guhangayika, hangayikiye ibihe bisasa, hangayikiye imperuka, kuko Nyagasani yadusaba guhora twiteguye. Nibyo Pawulo intumwa akomeje kutwibutsa mu ibaruwa yandikiye Abanyatesaloniki, ibaruwa ya kabiri, uvuga ati muramenye mugahagarika imitima vuba ngo muce igikuba mubitewe namwe mu gihe cyabo bitwaza guhanuzi. Bagereka kuri ba Pawulo ukavuga hari n'amabaruwa yanditswe. Guhangayika kubera imperuka ngo Nyagasani araje, ubuhanuzi butandukanye n'iby'ibihe byose. No mu ntangiriro za Kiliziya hari ukunguko kumva ko Nyagasani ari hafi, abantu bagahangayika, bagaca igikuba, ndetse nk'uko tuzabizirikana bamwe bigira inkorabusa, ugatubwa Nyagasani ari hafi kuza, nta mpamvu yo guta igihe dukora imirimo idufasha mu buzima bwacu. Nyagasani nyuze mu yifashije Pawulo intumwa rero araduhumuriza. Nyagasani yaraje, Nyagasani araza, kandi Nyagasani azaza. Buri wese agira umunsi we wo gusoza urugendo rwe hano ku isi, kwitabira iryo jwi ry'Imana, akomereza ubuzima mu bundi buzima. Ariko mu bihe bitandukanye hagiye habaho abantu baduka bavuga bishingikirije ijambo ry'Imana, basobanura ku buryo butandukanye, bigatuma abantu bahangayika. Ntago imbuto nta guhangayika guca igikuba ntago biri mu mbuto ya Roho Mutagatifu. Nyagasani duhamagara guhora twiteguye uwo munsi. Nta mpamvu rero guhangayika,
twakire ijambo ry'Imana, duhuze imvugo n'ingiro, tubeho turangwa n'ukwemera, kwizera n'urukundo. No munsi Kiliziya iraduha urugero rwa Mutagatifu Monica, ranze by'umwihariko n'isengesho itarambirwa asabira by'umwihariko Mungu wa Gusitina musabira guhinduka, asabira ndetse n'umugabo we, akatwigisha rero kwihangana, akatwigisha kandi gusenga tutarambirwa. Nyagasani adusubiza, dusubiriza igihe gikwiye. Dusabirane twese kwa abayoboke nyabo b'Imana barangwa n'ubutabera, imbabazi no kutaryarya, duhuze imvugo n'ingiro. Dusabire kandi by'umwihariko n'ingo, tuzirikana ababyeyi bahangayitse kubera abana babo batabumvira. Nyagasani, nk'uko yumvise isengesho rya Mutagatifu Monica, yumvise isengesho ryawe. Nyagasani Yesu, nabane namwe.